bamwe mu bantu bafite akazi gakomeye kandi gafite inyungu kuri bose ni abaganga abashakashatsi mu by'ubuvuzi n'abandi bakora imirimo nk'iyo ngiyo bagomba guhangana n'indwara yihinduranya buri munsi ariyo COVID-19 bakamenya uko yirindwa uko ivurwa uko ikingirwa ese ejo ni havuka indi itandukanye n'iyi ngiyi yo tuzahangana nayo dute niko bibaza gusa iki kibazo ntabwo bakibaza uyu munsi gusa kubera ko nababanjirije nicyo bahoraga bibaza uyu munsi isi imaze gutera imbere cyane mu buvumbuzi mu birebana n'ubuvuzi abaganga mu bitaro bya kaminuza ya Maryland muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika baherutse kubaga umugabo w'imyaka 57 y'amavuko witwa David Bennett bamukuramo umutima we wari urwaye bamushyiramo umutima w'ingurube bahinduriye imikorere urakora neza cyane uburamuterera mu gituza mu 2021 abadoctor muri New York babashije gutera impyiko y'ingurube mu muntu kandi bigenda neza cyane ubu ni muzima ubu ni ubuvumbuzi bw'ingenzi cyane mu birebana n'ubuvuzi kubera ko nibunonosorwa neza bikemezwa ko bimwe mu bice by'inyamaswa zaba izo mu rugo cyangwa se izo mu gasozi bishobora guterwa abantu bigasimbura ibyabo birwaye bizakemura ikibazo cy'ibura ry'ibice by'umubiri bihabwa indembe bibarwa ko buri mwaka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika haba hari abantu 10,000 bategereje ko bazabona ubaho umutima kubera ko waburwaye ku buryo utakira buri munsi abantu 17 muri aba ngaba bapfa bategereje kubona ubaho umutima ibi ni nako bimeze ku bindi bice by'umubiri hashize igihe kinini ubuvumbuzi ku mikorere y'umubiri wacu butangiye kandi ibi byatanze umusaruro ku buvuzi bugezweho nk'ubu mu mubiri wa buri umwe muri twe harimo ubwoko bw'ibinyabutabire bitembera mu maraso muri buri gice cy'umubiri ni ibinyabutabire bitegeka ubuzima bwacu bwose kandi nibyo bigena abantu turi bo n'abo tuzababo nibyo bihindura abana abantu bakuru nibyo bigena apeti yacu mu kurya ni nabyo bitugenera ibyo dukunda n'ibyo twanga ibyo binyabutabire mu kinyarwanda babyise imisemburo hormone ibinyabutabire byuzuye umubiri wacu birimo amoko arenga 80 mu mubiri wa buri wese muri twe ndabasuhuje nitwa Ismael Mwanafunzi hafi ibibera mu mubiri w'umuntu n'izindi nyamaswa byose bigenzurwa n'imisemburo iwurimo gusinzira gukanguka gukura gusaza kubyibuha gukira zimwe mu ndwara ibi byose kugira ngo abantu babimenye byanyuze mu bushakashatsi butagira ingano burimo n'ubwagize ingaruka ku mibereho y'abantu imisemburo iri mu buzima bwacu cyane ku buryo kuyisobanukirwa ari nko gusobanukirwa umubiri w'umuntu ibyo tugiye kuvuga muri iki kiganiro byose bikubiye mu bushakashatsi bwakozwe na Professor John Wass impuguke mu birebana n'imisemburo yo mu mubiri w'ibinyabuzima yigisha muri kaminuza ya Oxford mu Bwongereza abantu nkawe babita aba endocrinologist ijambo imisemburo benshi twararyumvise mbere ariko ntabwo turitekerezaho buri gihe birasa n'ibitangaje uburyo imisemburo yo mu mubiri w'umuntu ari ikintu gikomeye kandi cy'ingirakamaro ku mibereho yacu ariko ubuvumbuzi bwose bwayikozweho ni bushya cyane mu myaka 100 ishize nibwo abantu batangiye kumenya imisemburo icyari cyo n'ikimaze imisemburo ntabwo ari igice cy'umubiri gifatika ushobora kubona n'amaso yawe iyo wabara mu gatuza uba ushobora kuba urwaye umutima ariko imisemburo yo ntabwo ari ikintu ushobora kubona ndetse no gutekerezaho kenshi nyamara ushobora no kubabara mu gatuza biturutse ku misemburo igomba kuba ari imwe mu mpamvu abantu batinze kuyimenyaho byinshi ivuburwa n'inzungano ziri hirya no hino mu mubiri izi nazo ntabwo buri gihe zigaragara ariko ni zimwe mu ngingo zitegeka kandi zigenzura imibiri yacu n'izindi nyamaswa ushobora kudahita ubyemera ariko iryo jwi ni ry'umuntu w'umugabo w'ibigango upima metero na santimetero 82 Carlo Maria Michelangelo Nicola Boroschi bari baramwise Farinelli umutaliyani wabayeho mu ntangiriro z'umwaka w'1700 iri jwi ryo noneho naryo mwumva ridatandukanye cyane n'irya Farinelli n'iryo ndi munyamuziki ryafashwe mu ntangiriro z'umwaka w'1900 bavugaga ko afite ijwi ryavuye mu ijuru impamvu yo kugira ijwi rimeze uku nguku kandi uri umuntu w'umugabo ni uko bari baramukonnye bari baramukuye mu dusabo tw'intangangabo Farinelli yakonwe mbere y'uko yinjira mu bugimbi
byakozwe kugira ngo ijwi rye rizagire umwimerere mu kuririmba kandi koko niko byagenze. Ni gute gukura udusabo tw'intangangabo mu mwana w'umuhungu bituma agira ijwi ryiza ry'abaririmbyi? Iyo umwana w'umuhungu yinjiye mu gihe cy'ubugimbi, ijwi rye rirahinduka rikaba rinini ku buryo hari aho adashobora kugeza mu kuririmba. Babyita kuniga ijwi. Hari amajwi ataririmba. Iyo umuhungu ageze mu gihe cy'ubugimbi, udusabo tw'intangangabo twe dutangira kuvubura mu maraso ye umusemburo w'abagabo witwa testosterone, utuma uduheha tubiri dushinzwe ijwi tuba mu muhogo w'umuntu twitwa corde vocale dukura cyane. Utw'umwana w'umukobwa dukuraho milimetero zeru n'ibice bine ku mwaka, utw'umuhungu tugakuraho milimetero zeru n'ibice birindwi ku mwaka, utw'umukobwa duhagarara gukura tugeze kuri milimetero icumi, ku muhungu tukagarukira kuri milimetero cumi na zirindwi. Ingoto niyo iturinda kugira izi corde vocale nini zakuze cyane. Rero bigizwemo uruhare n'uyu musemburo uvuburwa n'udusabo tw'intangangabo, nibyo bituma abagabo bagira amajwi manini kurusha abagore. Umuntu bakuyemo udusabo tw'intangangabo tutaratangira kuvubura uyu musemburo wa testosterone arinda abe umugabo agifite akajwi gato cyane. Byarinze bigera mu ntangiriro z'ikinyejana cya 19 abantu bagikona abana babo b'abahungu bifuza ko bazagira amajwi y'abaririmbyi beza. Abana b'abahungu benshi bakorwaga ngo bazagira ijwi nk'irya Farinelli, byanabagiragaho izindi ngaruka nyinshi cyane mu buzima bwabo. Ibyinshi mu byakabagize abagabo bikabatandukanya n'abagore ntabwo byigeraga biza ku mibiri yabo. Imiterere y'imisatsi yabo yakuraga nk'igitsina gore, ingoto zabo ntizabaga nini nk'iz'abagabo, bamwe muri bo amaboko yabo yabaga ari maremare kimwe n'amaguru, ndetse bakagira igituza kinini. Ibi byose kubera ko bakonwe bakiri abana. Mu binyejana byinshi by'imyaka yashize, abantu bitegereje cyane ingaruka zo gukurwamo udusabo tw'intangangabo ku matungo. Ni gute gukurwamo udusabo dukora intangangabo bigira impinduka zingana gutya ku mubiri w'umugabo kuva ku ijwi kugera ku burebure bw'amaboko n'amaguru ye? Mu mwaka w'1814 umuganga w'umudage witwaga Arnold Adolf Berthold yakoze ubuvumbuzi bukomeye cyane ku buzima bw'inkoko, ari nabwo bwagaragaje uburyo gukona inyamaswa bihindura imiterere y'umubiri wayo wose. Yafashe isake ayikuramo udusabo tw'intangangabo. Nyuma yo kuyikona gutya, iyo sake yatangiye kwitwara nk'inkokokazi, ireka kugira amahane, kwimya byo nta n'ikintu na kimwe byari bikibwiye. Ibirokoroko byayo bitangira kugwa ku mpande nk'iby'inkokokazi. Akimara kubona izi mpinduka, yahise afata icyemezo cyo gusubiza twa dusabo tw'intangangabo muri ya sake kugira ngo arebe niba hari igihinduka. Professor Saffron Whitehead yigisha muri kaminuza ya St George i Londres mu Bwongereza. What he wanted to do was try and reverse the changes that had gone on. So he ibyo yashakaga gukora no guhagarika impinduka zari zirimo kuba ku mubiri w'iyo nkoko. Yafashe dusabo tw'intangangabo adutera mu nda y'iyo nkoko bari barakonnye, maze inkoko ihita itangira kugira imyitwarire igitsina gabo nko kurira inkokokazi, kugira amahane, ndetse n'ibirokoroko byayo bitangira guhinduka. And also maintain their wattles and cones. Iyi sake yakomeje kubaho ariko iza gupfa. Yarayibaze asanga aho yateye twa dusabo tw'intangangabo hariremye imitsi itari hari imbere, yatwaraga amaraso mu mubiri wose, ariyo mpamvu umubiri wose wabayemo impinduka nyinshi. Aha niho yahise yanzura ko ibyateraga izo mpinduka zose byanyuraga mu maraso. Uyu munsi noneho tuzi neza ko ibyo Berthold atari azi ari uko umusemburo w'igitsina gabo witwa testosterone uvuburwa n'udusabo tw'intangangabo ugakwira umubiri wose kandi ukavuka ari mwinshi cyane mu gihe cy'ubugimbi, haba ku muntu no ku zindi nyamaswa. Ku bantu uyu niwo musemburo uhindura abahungu abagabo. Mu kinyejana cya 20, abashakashatsi mu buvuzi bakabaye barubakiye kuri ubuvumbuzi bwa Arnold Berthold, ariko ntabwo babyitayeho, ahubwo bibeshye cyane ku misemburo ivuburwa n'udusabo tw'intangangabo. Mu 1889, mu kigo gishinzwe ibya siyanse mu Bufaransa, Académie des Sciences, umushakashatsi Charles Edward Brown Secar yatumiye abantu biganjemo abahanga mu by'ubuzima bw'abantu, maze ababwira uburyo yavumbuye umuti wo gusaza. Yari umudokto yahozwi cyane kandi w'umuhanga.
ku myaka 72 yari amaze ku isi yatumiye abantu abahagarara imbere abereka urushinge atura urushinge mubona rurimo amaraso nakuye mu mitsi igana mu dusabo tw'intangangabo nyavanga n'amatemba buzi nayo nakuye mu dusabo tw'intangangabo zimbwa yavugaga ko aya maraso n'aya matemba buzi ushobora no kuyakura mu ngurube ati rero uru ruvange iyo rwiteye ibyo gusaza ubutandukanye nabyo aho bugenda ubumujene imbere y'aba bantu bose Dr. Charles Brown Sekar ibingibi yarabyiteye abyitera mu rushinge ababwira ko atari ubwa mbere abyiteye kandi ko kuva yatangira arimo kugenda agira ingufu cyane ati mfite ingufu nk'izo umusore w'imyaka 20 ibitekerezo byanjye biratyaye birashoboka ko abantu bari muri iyo sare babuze icyo bavuga bose bagaceceka ibitangazamakuru mu Burayi byahise byuzuriye inkuru abantu ku isi yose batangira gushakisha uyu muti ibi yababwiraga ntabwo byari byo ntabwo uyu muti watumaga umuntu asubira kuba umusore ariko yahise atuma abashakashatsi batangira gukora ubushakashatsi bwimbitse cyane ku birebana n'udusabo tw'intangangabo n'ibindi bice by'umubiri bifitanye isano natwo bahise banatangira gutekereza niba bishoboka ko bimwe mu bice by'imibiri y'inyamaswa byakoreshwa mu kuvura abantu uyu munsi mu 2022 ibi birimo gukorwa nubwo na mbere yaho gato byakozwe iki gihe abantu bahise bagira inyota yo kumenya niba nta buvuzi bw'ibitangaza bushoboka kuri iyi si mu myaka 1890 abadokotori babiri b'Abongereza babaye abantu ba mbere ku isi bakoresheje imisemburo yo mu mubiri w'inyamaswa mu gukiza indwara z'abantu muri iyi myaka hari indwara abantu barwaraga bakayoberwa izo arizo n'uburyo zavurwa harimo nk'iyitwa myxoedeme ni indwara ifata umuntu akagira uruhu rusa n'urukanyaraye cyangwa se rwumye akabyimba bimwe mu bice by'umubiri izwi rye rikaba rinini kandi agatangira kuvuga arandaga asa n'uwagize ikibazo kirebana no kugwingira mu bwenge indi ndwara yibasiraga abantu muri iki gihe ni yitwa cretinisme iyi hari abayitaga gusubira inyuma k'ubwenge cyangwa se kuba ikigoryi niba umuntu yakoresheje ijambo banayita grande bêtise cretinisme yanavuyeho igitutsi bamwe mu bavuga igifaransa bajya batukana kera ntabwo byari bizwi ariko izi ndwara zose ziterwa n'uko umubiri wabuze umusemburo witwa hormone thyroïdienne umusemburo uhuburwa n'urwungano ruba mu muhogo rwitwa glande thyroïde uyu musemburo niwo ufasha umutima gutera ku muvuduko ukwiye ugafasha umubiri w'umuntu gukoresha intungamubiri neza ugatuma ibice by'umubiri bikura neza kandi uruhu rw'umuntu rugakora ibyo rushinzwe gukora kubera uyu musemburo mu mpera z'umwaka 1880 ntabwo abantu bari bazi ibi bintu uyu munsi abantu barabizi ndetse bazi kuvura izi ndwara babikesha Sir Victor Horsley umuhanga cyane mu buvuzi w'umwongereza uyu yafashe intama ayikuramo rwa rwungano ruba mu muhogo rwitwa glande thyroïde arangije arayidoda arayerekura irigendera nyuma yaho iyi ntama yatangiye kugaragaza ibimenyetso bya myxoedeme neza nk'abantu kugira ijwi rirandaga kuzana ikimeze nk'umwingo kumagara uruhu aha yari amaze kuvumbura ko iyi ndwara iterwa no kubura umusemburo uva muri uru rwungano ruba mu muhogo iki gihe abaganga bahise batangira kujya bafata umuntu urwaye iyi ndwara bakamubaga bakamuteramo glande thyroïde y'intama cyangwa se izindi nyamaswa glande thyroïde iba ifite ishusho nk'iy'ikinyugunyugu ikaba mu muhogo n'akanyama gato cyane nk'uko byumvikana ntabwo umuntu wese urwaye iyi ndwara bari kujya bamubaga igisubizo cyavuye kuri umwe mu banyeshuri ba Horsley George Murray uyu nguyu yafashe urwungano rwa thyroïde rwa rundi ruba mu muhogo w'inyamaswa kaba ari akanyama gato gapima milimetero nkeya aragakatakata uduce twako adushyira muri aside carboxylique iyi ni aside ishobora kuva mu makara cyangwa muri bimwe mu bimera yabiteretse ijoro ryose arangije abiyungurura akoresheje igitambaro umutobe wavuyemo niwo bateraga abantu barwaye myxoedeme na cretinisme uyu muti watangiye kujya ukiza abantu barwaye izi ndwara ububaye umuti wa mbere ukoze mu misemburo y'inyamaswa ukora neza cyane izi nzungano za thyroïde bakoragamo uyu muti bazikuraga mu mabagiro
aba bavumbuzi bakoze uyu muti nabo ubwabo bari bataramenya imisemburo icyo ari cyo. Icyo babonaga ni uko bakoze umuti gusa. Iby'imisemburo byaje kumenyekana ari uko havumbuwe igikoresho cyitwa arterial meter, akantu kameze nk'isaha umuntu ashyira ku mutsi w'ukuboko kakamwereka umubyimba w'uwo mutsi we urimo kunyura amaraso, akamenya umuvuduko amaraso ye arimo kugenderaho. Umunyabugenge wakoze akakuma yitwaga George Oliver yashakaga kuvura umuvuduko muke w'amaraso akoresheje umusemburo uvuburwa n'impyiko witwa adrenaline, ugatuma umutima utera wihuta bityo amaraso nayo akihuta ku muvuduko munini cyane mu mubiri. Uyu ni umusemburo uvubuka iyo umuntu ari muri siporo, kumwe wiruka buri uko ugenda intera ukumva uragenda wiyongera ingufu n'ubushake bwo gukomeza kwiruka, umutima ugatera cyane amaraso akiruka ku muvuduko munini cyane. Uyu unavubuka iyo umuntu agize umujinya akumva afite ingufu nyinshi zinamusunikira kurwana, umutima ugatera wiruka amaraso akihuta ku muvuduko munini rimwe na rimwe akahagira. George Oliver yatekerezaga ko uyu musemburo uramutse ukuye mu muntu cyangwa se mu yindi nyamaswa ukawutera umuntu ufite umuvuduko muke w'amaraso, uwo muntu ashobora gukira. Uyu musemburo yawuteye mu nkwavu zose zirapfa, gusa hari amakuru avuga ko yawuteye umwana we. Kubw'amahirwe uwo muhungu we yarakize, uyu muti uhita wemezwa. Kuvumbura uko uyu musemburo ukora byari ikintu gikomeye cyane mu buvuzi, ariko n'ubundi abantu bari bataramenya imikorere y'imisemburo mu mubiri w'umuntu. Kubivumbura bya nyabyo byasabye igikorwa cyatwaye ubuzima bw'ibihumbi by'abantu. Kimwe mu bikorwa byari bishingiye ku bumenyi buke bw'abantu b'icyo gihe. Mu kinyejana cya 19 hirya no hino mu Burayi hakorwaga igikorwa cyitwa ovariectomy, igikorwa cyo gukura udusabo tw'intangangore mu mubiri w'abagore. Batekerezaga ko udusabo tw'intangangore ari isoko y'ibibazo byose byo mu mutwe umugore ashobora kugira, ubumuga bwo ku mubiri n'ibindi bibi byinshi nabyo batekerezaga ko biterwa n'udusabo tw'intangangore. Icyo nicyo cyatumaga bafata abagore bakabakuramo utwo dusabo. Habarwa abagore 150,000 mu Burayi bwose bakorewe iki gikorwa. Nyuma yo kubakuramo utu dusabo tw'intangangore, abagore bahitaga batangira kugaragaza ibimenyetso byo gucura niyo yaba yari afite imyaka 20 y'amavuko. Abadokitori b'icyo gihe bahise batangira kwibaza impamvu yabitera icyo kibazo. Umwe muri bo witwaga Joseph Harban yafashe udusabo tw'intangangore ndetse n'umura abitera mu ngurube ikiri nto cyane ihita itangira kugaragaza ibimenyetso byakagaragajwe n'umuntu mu birebana n'imyororokere. Ntabwo izi mpinduka zategereje ko twa dusabo tw'intangangore yayiteyemo twiremaho imitsi itwara imisemburo, impinduka zaje bidatinze. Aha niho bahise bamenya ko hari imisemburo itanyura mu mitsi ahubwo inyura mu kuvubuka nk'amatembabuzi igahita ikwirakwira mu mubiri. Iki gihe igikorwa cyo gukura udusabo tw'intangangore mu mibiri y'abagore cyahise gihagarara mu Burayi bwose. Uku kuvubura imisemburo cyangwa se amatembabuzi agakwira umubiri wose atanyuze mu mitsi nibyo bahereyeho bahimba izina ry'urwungano rw'imisemburo, systeme endocrinien. Ikinyabuzima cyose gifite utunyangingo turenze kamwe, cyaba ari inyamaswa cyangwa se ikimera, kuva ku munyorogoto kugera kuri balene ipima 15 meters na 40 tons, imibiri yazo ikoreshwa n'imisemburo. Umubiri w'umuntu wonyine urimo imisemburo y'amoko arenga 80. Buri wose muri iyi misemburo ufite umumaro wawo wihariye. Urumva ufite umuhangayiko? Uwo ni umusemburo witwa cortisol urimo kubikora. Urimo uritegura kujya muri siporo. Adrenaline igiye kuvubuka iguha ingufu zo kwiruka imisozi. Uyu musemburo wa adrenaline ni nawo bita fight and flight hormone. Ni utuma umuntu bamwirukankana bashaka kumugirira nabi akiruka ku muvuduko ubundi atakwiruka habaye adafite ubwoba. Ushobora gusimbuka umukingo muremure cyane ubundi utatinyuka no kurebesha amaso. Imisemburo inagira uruhare mu gukundana kw'abantu, kureba umuntu ukumva uramwikundiye kandi nta kintu arusha abandi. Ukora ibi witwa oxytocine. Buri musemburo ubugizwe n'ibinyabutabire byihariye. Buri musemburo
ukorana n'utunyangingo twihariye mu mubiri wacu. Mwibuke babara ko umubiri w'umuntu uba mutunyangingo miliyari ibihumbi ijana. Uri musemburo wogoga mu maraso muri utu tunyangingo ugamije kwinjira muri tumwe muri two ukareka utundi. Buri musemburo uba ufite imiterere ihuye neza neza n'imiterere y'utunyangingo bikorana, nka kwa kundi urufunguzo ruba ruhuye n'ingufuri rufungura ariko warushyira mu yindi ngufuri ntiruyifungure cyangwa ntiruninjire. Iyo umaze kwinjira uhita utegeka utwo tunyangingo gukora ibyo ushinzwe. Nka adrenaline iyo igeze mu mutima iwusunikira gutera cyane. Uyu musemburo utuma umutima utera vuba by'akanya gato, mu gihe hari indi misemburo ivubuka mu mubiri w'umuntu buri munsi ikawutera impinduka z'ubuzima bwose. Mu kwezi kwa kabiri mu 2015 umwongereza witwaga Chris Greener yarapfuye, yari afite imyaka 72 y'amavuko. Yapimaga metero 2 na santimetero 29 z'uburebure n'ibijana 27. Iki gihe yari umuntu muremure kurusha abandi mu Bwongereza bwose. Ubwo yigaga mu mashuri abanza yasumbaga abarimu be bose. Ubu burebure n'ubunini bwa Chris Greener bwari uburwayi bwitwa acromegalic gigantism, indwara iterwa no kuvubuka k'umusemburo wo gukura ku kigero kinini cyane. Mu bwonko bwa buri wese muri twebwe harimo urwungano rwitwa glande pituitaire. Ni urwungano rungana nk'akabuto k'umuceri. Urwungano rungana nk'akabuto k'umuceri rero hari igihe rugira uburwayi nka kanseri ituma rukura cyane, rukangana nk'igishyimbo, rukaba rwanakomeza gukura. Uko ruba runini niko ruvubura umusemburo wo gukura mwinshi cyane. Uyu musemburo bawita somatotropine. Ibi nibyo byabaye kuri Chris Greener. Glande pituitaire ye yarwaye kanseri ituma ikura cyane, ivura umusemburo wo gukura mwinshi cyane wakomezaga kuvubuka buri munsi ku buryo buri mwaka yiyongeragaho santimetero runaka z'uburebure. Ubundi uyu musemburo wo gukura uvubuka ari mwinshi mu gihe cy'ubugimbi n'ubwangavu, ari nabwo ubona abana baba barebare cyane ariko ugatangira kugabanuka nyuma y'imyaka 30 y'amavuko. Mu gihe glande pituitaire irwaye rero ikomeza kuvura uyu musemburo ku buryo ubona umuntu w'imyaka irenze 30 akomeza kuba muremure. Chris Greener bashirije kanseri yo muri urwo rwungano rwe maze abona guhagarika gukura ku myaka 60 y'amavuko. Imisemburo mu mubiri w'umuntu ikora ibimeze nk'ibitangaza. Umwe mu misemburo izwi cyane mu mubiri wacu ni uwitwa insuline, uvuburwa n'utunyangingo tuba mu mpindura. Uyu musemburo ni utuma isukari itatwica. Iyo unyoye isukari ikaba nyinshi mu maraso, impindura ihita ivuba uyu musemburo uza ukagabanya iyo sukari kugira ngo itakwica, ikayiringaniza ikayishyira ku rwego umubiri ukeneye. Mu gihe cy'igogora nibwo isukari iri mu byo wariye ijya mu maraso inyuze mu mara. Impuzandengo y'ingano yayo ariyo bita glycemie ni garama imwe kuri litiro imwe y'amaraso. Ushobora kuba wariye cyangwa se wanyoye isukari iruta iyi ngiyi, ariko insuline ni ikora ku buryo iyi sukari ikomeza kunganuka. Iyo impindura ibonye ko hari isukari nyinshi ivubura insuline, insuline iragenda igafunga zimwe mu nzira isukari inyuramo yinjira mu tunyangingo tumwe na tumwe, ahubwo ikayohereza aho ikenewe cyane. Iyasagutse yihunika mu mwijima no mu nyama. Iyo umaze igihe utarya cyangwa utanywa isukari rero impindura imenya kubura isukari mu mubiri igahita irekura ya sukari yari yarahunitse mu mwijima, umubiri ukayikoresha. Iyo utunyangingo tw'impindura twagize ikibazo ikaba itagishoboye kuvura insuline kugira ngo ujye kugenzura isukari, isukari iba nyinshi mu mubiri wawe ikuzura mu maraso. Mugomba kuba mwarabyumvise ko impyiko zifite inshingano yo kuyungurura amaraso. Ziyungurura amaraso, imyanda ziyakuyemo zikayohereza mu ruhago tukayisohora yitwa inkari. Iyo impindura itavubura insuline rero isukari iba nyinshi mu maraso. Amaraso arimo isukari nyinshi impyiko ntabwo ziyayungurura neza kubera ko zirananirwa, bityo bigatuma mu nkari zawe haba harimo isukari kubera ko iba yarabaye nyinshi cyane mu mubiri. Izi nkari zirimo isukari nyinshi zirunda mu ruhago. Kubera ko umubiri wacu uzi ubwenge, iyo ubonye isukari nyinshi mu nkari ziri mu ruhago, umubiri uhita wohereza amazi menshi mu ruhago kugira ngo ajye gufungura izo nkari,
ibyo bigatuma uruhago rwuzura amazi menshi ukayasohora mu kwihagarika umubiri ugahita wohereza andi mazi menshi uruhago rukongera rukuzura vuba ariyo mpamvu abantu barwaye diabete bihagarika kenshi umubiri ukomeza kohereza amazi buri kanya kugira ngo ajye gufungura za nkari zuzuyemo isukari umubiri ugakamuka vuba umuntu akagira umwuma buri kanya bityo akananirwa cyane aribyo byitwa diabete diabete iva ku ijambo ry'ikiratini risobanura isoko iryohereye bifitanye isano no kuba umuntu urwaye diabete anyara inkari zirimo isukari nyinshi mu kuvumbura diabete abaganga b'abadage bafataga imbwa bakazikuramo impindura imbwa zigahita zirwara diabete neza neza nk'umuntu aha niho bamenye ko impamvu tutarwara diabete ari uko dufite impindura ivubura insuline ishinzwe kudupimira isukari uyu munsi abantu bamaze gusobanukirwa imisemburo yo mu mubiri wacu ndetse bazi kuyigenzura bakamenya ko umusemburo uyu n'uyu wabaye muke mu mubiri bakaba barakoze imiti usimbura nk'uko abantu barwaye diabete bitera insuline imisemburo tuzi kuyigenzura ariko niyo yabanje kumenya kutugenzura mbere mu myaka itari ya kera ishize icyo abantu baheruka kuvumbura ni uruhare imisemburo igira mu kubyibuha k'umuntu cyangwa se mu kunanuka kwe ubwoko bw'umusemburo buheruka kuvumburwa mu mubiri wacu ni uwitwa leptine uyu nguyu bawubonye ku nshuro ya mbere mu mbeba zari zifite ikibazo cy'umubyibuho ukabije uyu ni umusemburo ukorwa n'ibinure byacu nta muntu wari uzi ko habaho umusemburo utavuburwa n'urwungano ahubwo uvuburwa n'utunyangingo umuntu atanatekereza ko dufite umumaro ungana uko nguko kera twari tuzi ko umumaro w'ibinure ari uguhunika intungamubiri zasagutse umubiri utakoresheje uyu musemburo ni utuma utunyangingo tuba mu binure byacu tugenzura ingano y'ibiryo turya dore uko ukora igihe icyo ari cyo cyose ibinure byo mu mubiri w'umuntu bihora bivubura uyu musemburo wa leptine iyo umuntu afite ibinure byinshi niko aba anafite uyu musemburo mwinshi mu maraso uyu musemburo ugenda uvubuka mu ngano zitandukanye iyo turimo kurya ugenda wiyongera ku buryo ugenda uba mwinshi uko umuntu arya iyo urimo kurya uyu musemburo ukagenda uvubuka ugenda wiyongera iyo umaze kugera ku rwego rwo hejuru rw'ubwinshi ubwira ubwonko bwawe ko wariye byinshi bihagije ari nabwo umuntu agenda atakaza apeti ibi nibyo bita guhaga hari igihe rero ibinure bya bamwe bidakora neza ntibyohereza uyu musemburo wa leptine umuntu akarya agatinda guhaga kutavubura uyu musemburo kw'ibinure by'umuntu bishobora no guterwa n'ubwoko bw'uturemangingo twe kubera ko uturemangingo abantu baduhererekanya mu muryango hagati y'abana n'ababyeyi abantu bo mu muryango umwe bashobora guhurira kuri iki kibazo ariyo mpamvu umuryango umwe ushobora kuvukamo abantu bose bafite umubyibuho ukabije ibi bisobanuye ko guhaga k'umuntu biterwa n'uyu musemburo wa leptine iyo umubiri wawe uvubura uyu musemburo muke bituma utinda guhaga ukarya byinshi ukabyibuha cyane iyo umubiri wawe uvubura mwinshi rero bituma uhaga vuba bityo ukarya bike ntubyibuhe cyane muri make ingano y'ibyo turya itandukana bitewe n'ingano y'uyu musemburo umubiri wacu uvubura ibi ngibi byahinduye imyumvire y'abantu ku mubyibuho ntabwo buri gihe kubyibuha cyane bigenzurwa n'ubushake bw'umuntu ntabwo buri gihe bigenwa n'ibyo urya cyangwa se imyitozo ngororamubiri ukora bishobora guterwa n'uturemangingo tw'umubiri wawe ndetse n'ingano y'umusemburo wa leptine umubiri wawe uvubura ibi bivuze ko umubyibuho ukabije w'umuntu ushobora kuvurwa ukavurwa n'imiti abaganga bashobora gutera umuntu umusemburo wa leptine utuma apeti ye igabanuka akarya bike bityo ntabyibuhe cyane tubashimiye ko mwakurikiye iki gice cy'iki kiganiro